nitwa Buhigiro Jacques, nkaba naravutse muri 1944, ubu nujuje imyaka 77. Nize primaire i Rulindo ni Rwaza nkiri umwana, niga amashuri secondaire muri college ya Kristo Umwami Nyanza, nyirangiza 65. 66 nagiye mu Bubiligi kwiga ibintu bya physiotherapy, noherejwe n'ikigo cya Gatagara na Padiri Frepon, nawe wari wamoneye buruse yo kujya kwiga kinesiotherapy. Muri 70 nibwo narangije kinesiotherapy, ngaruka mu Rwanda nkora Gatagara nk'umukinesiotherapeuta, umuganga uvura abana bafite ubumuga. 73 mva mu Rwanda njya i Burundi, nshinga centre y'abafite ubumuga i Gitega n'umubikira bitaga Mama Marcel na Karutimana. 75 njya i Kinshasa muri Zaire icyo gihe, mamara imyaka 21 nkora aka kazi ka kinesiotherapy. Ngaruka mu Rwanda 95, kuva rero 96 ndi umuganga w'umufizio ukorera hano muri Stade Amahoro. Muri ako kazi nakoze nigishije henshi. I Kinshasa hari ISTEM, Institut Supérieur de Technique Médicale, bakoraga stage wanjye nkabafasha kwandika ibitabo birangiza kuva muri 76 kugeza igihe mviriyeyo. Ngeze hano mu Rwanda, Kigali Health Institute itangira, nigishijemo imyaka nk'itanu, ariko hano muri Stade Amahoro mfite ishuri y'abo twita les soigneurs masseurs, bakora massage ifasha abakinnyi, ariko bavuyemo n'abakora massage mu mahoteli akomeye, muri aya mahoteli ya tourisme. Hari abana benshi nigishije muri iyi myaka 25 maze hano muri Stade Amahoro. Hanyuma rero tuguseye n'abagaruka mu muziki wawe, watangiye kuririmba ryari? Umuziki wawe utangiye ryari? Umuziki nawe utangiye ntaratangira kwiga ibyo kuvura, uko ndangije college Nyanza 65, nakoze umwaka i Gatagara ntegereje kubona buruse. Muri uwo mwaka rero nakoze i Gatagara nibwo bamvumbuyemo umuhanzi. Ubu nari nsanzwe nandika ibisigo nyiga muri college Nyanza, ariko icyo gihe ngeze muri abo bana bafite ubumuga i Gatagara nahimbye indirimbo z'ikigo cya Gatagara, kuko Padiri Frepon yari yanshinze kubashyira abaskutu, nkita ku rubyiruko rwigaga imyuga icyo gihe, kuko Padiri Frepon yayitangije kubaza, kudoda. Noneho muri abo baskutu niho natangiriye guhimba indirimbo. Iza mbere nahimbye zizwi ni 65, zirimo iza Gatagara mpinga nziza, Bikira Mariya w'abakene, Ramba Padiri weho, Padiri Frepon, cyo bahungu muri migambi iki, na indirimbo nise muze turate Rwanda, ngo yizwe no muri primaire maze kugenda. Kugiririmbo nk'agace gato gusigaye kugira ngo gato wongera gatoya. Ijwi ryarahindutse maze gusaza, ariko nk'iya Gatagara ni indirimbo izwi. Gatagara mpinga nziza, Gatagara nziza cyane, abana bawe bakuririmbe baguhimbaze urabikwiye. Ni nk'iyo ya kera, urumva ijwi ryarahindutse, yari yakora muze turate Rwanda, muze turate Rwanda, Rwanda uri nziza, Rwanda uri nziza, Rwanda gihugu kitubyaye, Rwanda gihugu kitubyaye, uri umutako wa Afurika. Bavuga ko ngo bayigishaga muri primaire, naragiye abana bakayisubiramo muri defile nk'izi zindi baririmba ku Rwanda.
nicyo gihe natangiriye rero. Hanyuma urebye muri Kristo umwami nigishwaga n'umupadiri witwa Werinere, twari dufite korali naririmbagamo, yagiraga gitari, noneho akadutiza rimwe na rimwe tugakora ku migozi. Nkanjye uko nkina gitari ni ibintu bidasanzwe, nkina ku mugozi umwe nk'ukina inanga. Indirimbo zanjye nuzumva kenshi na kenshi niko zicuranze. Icyo gihe yarambwiye ko twe ntitwigaga amanota nko mu iseminari, yarambwiye ati nukomeza utyo uzegera umuzika nyarwanda. Nkomeza kubikora kuko abenshi bazi ko ncuranga inanga kandi ncuranga kuri gitari, nkoresha umugozi umwe. ubwo se gitari wayimenye ute icyo gihe yaje? Icyo gihe yarantizaga, noneho ngira Imana ageze i Gatagara, hari undi mu padiri twahahuriye antiza gitari. Ngeze mu Bubiligi noneho mbona n'indi gitari, nkomeza guhimba kuko cyane cyane narandikaga. Urebye indirimbo zanjye kenshi ni ibisigo cyangwa imivugo, nk'iyo muzitwa Agahinda. Ni agahinda karakanyagwa, kakuguguna nk'imanika ukamanuka hadacuramye, karakunyuka kakakunoza ugahinduka uruzingo, ukazunga mugunga, ukazinga inkozi, ukizirika ku mutima ugatinya gukunda, ugakunda ibigukeneye. Agahinda karakanyagwa, kakuguguna nk'imanika ukamanuka hadacuramye. Agahinda karakanyagwa, karakunyuka kakakunoza ugahinduka uruzingo. Agahinda karakanyagwa, ukazunga mugungu ukazinga inkoba zinyo. Agahinda karakanyagwa, aho wicaye hose ugasanga nta mwanya. Agahinda karakanyagwa, ukarwara umwiryane ukangana na rubanda. Agahinda karakanyagwa, ukizirika ku mutima ugatinya bukunda. Agahinda karakanyagwa, ugatinya bukunda ugakunda ibigukenya. Agahinda karakanyagwa, aho wicaye hose ugasanga nta mwanya. Agahinda karakanyagwa, wirambika iwawe ibiryo bikajagata. Agahinda karakanyagwa, ukayoberwa aho waraye ugashiguka ukarirara. Agahinda karakanyagwa, agatotsi kakwenda ukarota wimanika. Agahinda karakanyagwa, ukarota wimanika. Ariko nk'indi nari ngiye kuzira yitwa urwabitoki. Urwabitoki nibwo rutegeka. Uruhatse abakize urukiza imbabare, uruga ibihugu ukanyaga udahatse. Rupfa kugukora ugakira ubwoba ukagaba ibyawe n'iby'abandi. Aho ugeze hose ugafata ijambo n'umugi utazi bagusubiza ukazinga umunya. Urumva niho naheraga shyiraho indirimbo zoroshye, kuko abantu bazi umuzika bavuga ko ngo ndirimba ku manota atarenze 3. Hari abarimu ba muzika bajyaga babimbwira. Ni uko rero nakomeje guhera kuri iyo mivugo nyigira indirimbo. Ubwo muri 1966 ni mu Bubiligi nakomeje guhimba indirimbo z'urukundo nka Nyirabihogo, ariko za Nyirabihogo ari nyinshi mu Rwanda. Iyanjye ni Nyirabihogo mukobwa useka neza, Nyirabihogo mukobwa useka neza, Nyirabihogo mukobwa useka neza. Iyo niyo yanjye.
nyirabihogo mukobwa useka neza, nyirabihogo mukobwa useka neza, nyirabihogo mukobwa useka neza, babarira uwindukira useke burore, uw'intege nziza nyirabihogo, uw'intege nziza nyirabihogo, uw'intege nziza nyirabihogo, babarira uwaguruye ugende nkurore, uw'amaso meza nyirabihogo, uw'amaso meza nyirabihogo. Nyirabihogo rero bayitiriye abantu benshi, ariko nayihimbiye n'umuzungukazi twiganaga mu Bubiligi yitwaga Nicole. Noneho nkagomba no gusobanura mu Gifaransa icyo bivuga, uw'amaso meza nyirabihogo, uw'intege nziza nyirabihogo. nyirabihogo waba ubitranslatinga Nyirabihogo kuko yari umuzungukazi, nkamubwira ko nyine iwacu tugira abakobwa b'inzobe, tukagira n'inka z'ibihogo. Noneho ariko ntashye umugore wanjye wa mbere yari inzobe, nawe bavuga ko namwitiye yitwaga Nyirabihogo, ariko indirimbo ye yari uwo nahawe na Rurema. Noneho mvuye no mu Rwanda hari Nyirabihogo wahoze i Butare, nawe bavuga ko ari we naririmbye. Ngarutse nagize Imana asanga akiriho, ngeze i Butare batumwe n'ujye kureba Nyirabihogo, yarapfuye ngira ngo wari i Butare. Ariko hari undi mukobwa bise Nyirabihogo, nako n'umudamu, nawe twahuriye aha ngaha i Kigali aranyibwira. Urumva ni izina bagiye baha abantu benshi kubera abakobwa b'inzobe beza babita Nyirabihogo. nta muntu ugeze usezeranya uti jyewe nzakuririmba Naririmbiye n'uwahawe na Rurema, uwo nahawe na Rurema, umugore wanjye wa mbere. Urumva kuzibona ubu ngubu biragoye, iyo umuntu yigira imbere mu myaka agenda yibagirwa, ariko ziriho. Ahubwo mfite agatabo kanditsemo indirimbo zanjye zose nahimbye, ko zishobora kuba zigeze kuri 60. Izo nasohoye izizwi ntabwo zirenze 20, kuko hari nka izigera wenda kuri 12 nasize muri Radio Rwanda, zagiyeho muri 71. Hari izindi nari nararimbye mu Rwanda nahinduye zikirana n'abanyekongo i Kinshasa, nk'amafaranga nayagize Rumba. Hanyuma hari izindi nahimbye ndi i Kinshasa zicurangana n'abanyekongo zigeze nko ku 8, zo nazijyanye muri studio. Nizo za Gatagara rero nababwiraga, ariko hari izindi zitazwi kuko ntigeze mbona ubushobozi bwo kuzijyana muri studio. Ikindi urabona mfite akandi kazi, hari uhitamo ikigutunga. Iyo ngira wenda nk'Imana umuziki wanjye ukagira icyumpa, ubona ko ari igitangaza, n'ubu ndacyabyifuza, nakongera nkaririmba nubwo ijwi rishaje, ariko burya hari ukuntu urikosoza ibyuma. Ubu ngubu akompanyoma zikorwa mu ikoranabuhanga n'ibindi byose. hanyuma muri uko kuririmba kwawe biragaragara ko igihe cy'umuziki ari igihe cya kera. Hatubwira niba mu mateka warabyumvise umuziki waje ute mu Rwanda, za gitari zaje zite mu Rwanda, kuko tubona ko abahanzi tubona rero za 70 kubona 60 si benshi. Kuvuga iby'umuziki w'u Rwanda nyine birakomeye, ni ugusubira inyuma tukareba mu bakurambere bacu, niho umuntu yatangirira. Kuvuga abakoloni bataraza, hari indirimbo gakondo n'ibikoresho gakondo. Hari inanga nyarwanda, hari ibubura bita umuduri, hari iningiri, hari ikembe.
abo bose baracurangaga. Nizera ahubwo ko mugomba gushakisha kuko izo ndirimbo n'ibyo bikoresho bicuranga byabagaho ku gihe cy'Ababiligi ndetse na nyuma yaho. Nakeka ko hagomba kuba ikintu cyitwa discothèque nationale wabonamo izo ndirimbo. Hanyuma abazungu baje bien sûr, urabona abize umuzika wa mbere cyane n'abantu bize mu maseminari. Bamwe bahimba indirimbo z'Imana, abandi bahimba indirimbo ku bindi bintu. Habonekamo abantu bari abapadiri, bari abahanzi bakomeye, ababyusa nka Gahinda. Habonekamo abantu banditse ku ndirimbo nka Gamariyeri. Gamariyeri aracyariho, mwazaje kumubaza. Ariko noneho ibikoresho byaje mbere ibyinshi byari nka harmonium iherekeza izo ndirimbo. Nyuma noneho haza kuza gitari n'umwironge wa kizungu. Nari nibagiwe umwironge wa kinyarwanda uwo wahozeho. Noneho haza ibintu byitwa orchestre. Umuntu wabimenya mwajya kubaza ni Paul Ruregeya. Paul Ruregeya ari mu bantu ba mbere bacuranze gitari kandi ayicuranga neza. Ni umwe mu bashinze orchestre ya mbere yitwaga Les Copains. Yacurangaga bafite drum, afite gitari solo, gitari basse. Nko mu myaka ya 66, 68 aracyariho. Yanditse n'igitabo yagerageza kwandika nabona inkunga uko gitari yaje mu Rwanda. Kandi mwazamushaka mukajya kumubaza, sibyo? None izo gitari zitangiye kuza zari mu mashuri, Collège du Christ Roi kwa Werneri, hano muri Saint André hari undi mupadiri nibuka izina muzamubaza, Paul Ruregeya. Noneho abantu bamwe batangira gukina gitari bigana abo bapadiri bayikinaga. Ariko hari abantu bari baravuye muri Tanzania, muri Kenya, babaga i Kigali. Paul Ruregeya azabibabwira ni mu musanga, azabibasobanurira kundenza ibyerekeye gitari. Ariko noneho twebwe habonekagamo abantu bumva bafite impano zo kuririmba, ukagira icyo yifashisha. Icyo gihe cyane ni igihe cya ba Musoni Evariste, igihe cya ba Gabriel Kabengera. Hanyuma haza n'abandi bagiye badukurikira, urumva nibo bagiye bafata izo gitari none bageza aho bazikina neza. Bamwe bakina gitari koko, abandi nkatwe twigumira ku mugozi umwe. Ngira ngo musubiye inyuma mukajya nko ku ndirimbo zihita kuri Radio Rwanda, ko niyo yafashe muzike za mbere z'abahanzi icyo gihe. Mwajya mureba ukuntu abo bantu bagiye bacuranga ku buryo budasa, ariko ku buryo nyine bari bafite indirimbo n'imbyino usanga zegeranye n'imbyino nyarwanda, zitari kure y'umuco nyarwanda. Nicyo ngeho nabivugaho. Nyuma noneho haza za orchestre nka Les Copains, iyo ngiyo hari ba Makanyaga bariya bahise baza n'abandi bagiye bakurikira. Ariko icyo gihe navuye mu Rwanda 73 njya mu bindi bihugu. Ibyabaye nyuma ntabwo nabikurikiye cyane. Iyo ureba uwo muziki wanyu mwaririmbye n'abawuririmbye, ugereranya gute n'uwaba bana bibona cyangwa se mu rubyiruko rw'ubu? Urumva ibintu by'umuzika iteka bikurikira amateka. Indirimbo zarimbwaga mbere kera mu Rwanda zari zegeranye n'iz'abazungu, izindi zikegerana n'umuco wacu. Hari zegeranaga n'izivuye i Kongo, izivuye muri Tanzania. Ariko iz'icyo gihe zacu zacaga n'izegereye umuco nyarwanda, zigana imidiho. Umuntu nka Byumvuhore, imbyino z'usanga ari imidiho wabyina mu Kinyarwanda. N'icyo gihe rero cyacu wasanga indirimbo zegeranye n'imbyino cyangwa n'indirimbo nyarwanda cyangwa n'ibihozo nyarwanda. Icyo gihe kandi twakoreshaga ibikoresho bya muzika bikeya. Umuntu yabanzaga guhimba amagambo, ugashaka icyo bita melody, ijwi ry'indirimbo,
noneho ukayiririmba ugashaka n'akantu kayiherekeza. ubu rero siko bimeze. Kenshi na kenshi indirimbo zisigaye zikorerwa muri studio, ibyuma by'ikoranabuhanga bikagushakira kompanyoma, wowe ugashaka wenda uburyo bwo kubyina, melodi za nyuma ya kompanyoma, amagambo akaza nyuma ya melodi, ugasanga wenda imvugo idakomeye cyane. Ndakeka ko igituma indirimbo z'abantu bamwe zidasaza ari uko bagiye baririmba kuko babanje kwandika. Kuko nk'uko nakubwiraga urwagwa hari niyo nita nkubaze Primus, nubwo idahita cyane, yaririmbwe ngira ngo mbejyamo utayishyira ku maradiyo, ko ninjye waririmbye Primus bwa mbere, ariko navuga uko igenza ntayikundaga, niyo yabagaho mu Rwanda, urumva. Ariko nkavuga jyewe uko igira abantu, biriya abapolisi bavuga ati ntimukanywe ngo murenze, njye nibyo naririmbye. Ariko urumva wenda si publicité nakoze yayo, ndavuga ni ahandi ni hehe nahazanye nande, wa muhungu wanjye izina rye nirihe, wa mugore wanjye duherukana. Navugaga uko igenza abantu. Mubaze Primus, ahandi ni hehe nazanye nande. Mubaze Primus, ahandi ni hehe nazanye nande. Mubaze Primus, harya ndataha hehe, harya ndataha ryari. Mubaze Primus, harya ndataha ryari, harya ndataha hehe. Mubaze Primus, wa muhungu wanjye izina rye nirihe. Mubaze Primus, wa muhungu wanjye izina rye nirihe. Mubaze Primus, wa mugore wanjye duherukana ryari. Mubaze Primus, wa mugore wanjye duherukana ryari. Mubaze Primus, harya ndataha ryari, harya ndataha ryari. Uko icyo gihe cyacu twagiraga analize, tukiga uko bimeze mu muryango nyarwanda. Nk'indirimbo naririmbye kuri ruswa, abantu benshi basa n'abatayizi. Sinkunda bitugukwaha, ikibazo cyawe ndacyumva kandi gifite inzira, ariko banza ubivuge neza. Sinkunda bitugukwaha, ikibazo cyawe ndacyumva, ariko wareba aho wikora maze ukabimpa neza. Sinkunda bitugukwaha. Urebye ubu ngubu bararimba ngo wifata bituga, wifata ruswa n'ibindi, ariko kwigisha kuri twe icyo gihe kwari ukwerekana uko abantu bayifata. Wareba undi munsi maze ukayimpa neza. N'ubu ushobora kujya ahantu ugasaba ikintu ukeneye, bavuga ati ndumva nta gihe mfite, uzagaruke ejo ngiye kureba boss hejuru. Icyo gihe nko kubwira ngo wareba aho wikora, wareba undi munsi.
icyo gihe yari amasomo dutanga muri sosiyete nyarwanda. Amafaranga yo gatsindwaho kabyara. Kera ubukungu bwari inka, amatungo, bwari guhinga ukagira imyaka, ariko aho ifaranga ryari rimaze kuzira ibintu byaracikaga. Kuko wasanga ateranya abantu, hari amafaranga wirukira ahantu hose. Nk'iyo ndirimbo yanjye nayiririmbiye muri 71 nibwo yagiye kuri radiyo Rwanda, ariko iyo ndebye n'ubu nsanga itarasaza, kuko ayo mafaranga yagiraga abantu icyo gihe na n'ubu kenshi ni kukibagira. Urumva rero umuntu aba aza gutekereza kugira ngo arebe impano yatanga ngo kosore ikosa riri muri sosiyete. Ubu rero usanga nyine mu ndirimbo nyinshi izikosora si nyinshi cyane. Sinzi niba ari ubusaza kutumva ibintu kimwe n'abandi, ariko urebye mu ndirimbo nshya usanga zitanga amasomo ari nkeya ugereranyije n'izo twarimbaga icyo gihe. Hanyuma mu buzima kandi bwawe busanzwe, haba hari wicaye nk'iwawe ari nk'umuhanzi ufata ukumva indirimbo ze? Kuko nka Nkuru Nziza indirimbo ze ndazifite. Indirimbo zimwe na zimwe za Nyakabwa, Rusiyani ndazigira, abo nabo mu Rwanda, sibyo? Indirimbo za Rugamba ndazigira. Urumva hari izo nagiye mbika. Noneho aho nabaye iza Ruwamba Makiyadi Kinshasa, iza Tabureyi nazo ndazigira. Ubu ngubu nkubwiye navuga byinshi ku ndirimbo mbika.